Ubu ngubu mumbona hano nahize imihigo myinshi cyane, nta nubwo hari n'iyo nzi n'iyo ntazi. Ubu ndimo guhigura imihigo, bantu b'Imana. Ntabwo ngewe nanga kumenyekana ku rwego ruri hejuru, mba mbona n'abamenyekanye bitabahira, ibitutsi ari byinshi. Ngewe nabyo kuntuka birahari, kuko amateka yanjye arashaririye ku buryo hagiye harimo n'ibintu byatuma abantu bantuka. Ngewe nanyuze mu buzima bugoye, nanyuze mu buzima budasukuye, mbese mfite ibyasha byinshi byatuma abantu bambonaho impamvu yo kuntuka. Ariko numva nkomeye, kuko Imana nanze kuza irambwira ngo nibuke ko umwana wayo yambaye ikibindo ku manywa y'ihangu, isi yose ibireba, akambara ubusa, agatukwa, ngo mbese uzatukwa kuruta uko umwana wanjye Yesu yatutswe? Apo numva ndakomeye, niyo mpamvu mubona aha ngaha. Yarambwiye ngo nze mbwire abantu bayo, icya mbere muhigure imihigo, ngo kuko igihe kirageze ngo mwongere muhige indi. Intumwa yarambwiye, ibanza ijambo nari narayihaye igihe ngo nzayikorera, irambwira ati: "Hute ahubwo ubu ngubu nonaha." Ijambo rivuga ngo korera Imana ugifite uburyo, riri mu Mubwiriza, tuzarisoma, ngo kuko utazi ibyago bizatera isi. Yarambwira ngo nzi mbabwire ngo igihe kiraje, abantu baryamye, abantu basinziriye, abantu baretse Imana, abantu banze gusenga, abantu batarimo kwegera Imana, ngo insengero zirafunze, bakaba barafunze n'izo. Yarambwiye ngo insengero yemera ngo ni mu mitima yanyu. Irambwira ngo Imana iyobojwe n'uko bakinze insengero zo mu isi zizanasigara, isi ubwo izashonga nazo zizasenyuka zisigarane n'iyi si, noneho mugahita mukinga n'insengero zo mu mitima. Nyine urusengero nyarwo ni umutima w'umuntu, nirwo Imana ubundi ikoreramo. None ngo mwakinze insengero zayo mu mitima yanyu. Hari abantu benshi byabaye nko korosora uwabyukaga, bahita bagenda bikorera ibyo bishakiye, ngo n'ubundi ngo ntibagifite aho gusengera. Imana rero yarambwiye ngo igihe kirageze ngo mwongere kuyikenera, abantu bayiteye umugongo, ngo hari ibintu bigiye gutuma muyikenera. Rero ubwo mwamaze kubona ko bimeze nk'aho mwagiye muri paradizo, nyamara igihe kirageze ngo mukenere Imana, abantu b'Imana. Niko yambwiye ngo mbese ko utarimo guhigura imihigo wahize igihe wari uguwe nabi, igihe wari urushye, igihe wari uyikeneye, nyine ukaba waracecetse nk'aho ntacyo wavuze, ngo igihe ko kije ugahiga indi, bizagenda gute? Irambwira kandi ngo mbwire abantu bagushijwe n'abandi bantu, ngo mbese abo bantu babagushije mukava mu byayo, ngo nibo babahamagaye, ngo cyangwa Imana niyo yari yarabahamagaye? Hari abandi bantu yantumye, irambwira ngo hari abandi biheje, ngo kuko bagiye mu byaha bagasayisha cyangwa bakanyura mu nzira zigiye zitandukanye, ngo bariheje, ngo baravuga ngo Imana ntiyabemera. Icyo gihe yarambwiye ngo mbabwire ko igifite imbabazi. Ndashaka kubwira abantu bumva ko badafite aho bahera bongera kujya imbere y'Imana. Yarambwiye ngo ibafitiye imbabazi nyinshi, nimugaruke, muyigarukeho. Mbese imbwira yuko ifite imbabazi nyinshi zo kubeza bigishoboka, kuko igihe kije ntabwo muzaba mukibonye uko mwihana, ariko uyu munsi nimugaruka yambwiye ko ibafitiye imbabazi. Rero ni byinshi, tuzabigarukaho ku yindi level cyangwa se ku kindi cyiciro. Ikiganiro. Turacyafite ibintu byinshi by'ubutumwa Imana yampaye, hari amagambo yagiye imbwira, ariko tugiye kuzashyira mu kiganiro gitaha. Mube hafi tuganire ku bintu by'Imana, abantu b'Imana. Imana iduhane umugisha. Reka dusenge Imana. Hari byinshi mbabikiye, mfite byinshi Imana yantumye, ishaka guhembura imitima yanyu. Imana irashaka kubagarukaho bundi bushya. Abafite indwara mukomere, hari Imana ije kubatabara. Amen, ko dusenge. Mana Data wa twese mwiza, uri inshuti yacu, turakwizera. Turabizi neza ko nubwo twanyuze mu bikomeye, tukanyura mu macupa no mu mahwa n'ahandi henshi hatandukanye, ariko watubereye Imana. Amen. N'uyu munsi ubera Imana abantu bose banyumvaga, ubera Imana abarwayi, ubera Imana abashonje, ubera Imana abababaye, ubera Imana abafite agahinda, ubera Imana abafite inzara, ubera Imana abantu bafite ingo ziri kubarushya, ubera Imana abagore barimo kurizwa n'abagabo, ubera Imana abagabo bari kurizwa n'abagore. Mbese kora ibitangaza cyane cyane mu miryango, Amen. kuko ariho umwanzi ari gukorera cyane. Ugire ikintu ukora ku babyeyi baruhuke. Uko wagiye untabara, nzagaruka mbabwire ukuntu wagiye untabara. Amen. Ariko mbese iki gihe mbasabiye gukomera mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito, amen.